umunsi wa kabiri w'umwiherero w'abakada ba RPF-Inkotanyi waranzwe ahanini n'ibiganiro bigamije kugaragaza iterambere mu muryango wagejeje ku Banyarwanda munsi y'ubuyobozi bwa Perezida Paul Kagame ndetse banagaruka cyane cyane ku kumusaba kongera kubahagararira mu gukomeza kwesa imihigo ya bimwe mu byo bemereye Abanyarwanda bitaragerwaho. Hari jenoside yakorewe Abatutsi, hari ubuhunzi, hari amacakubiri ndetse n'ivangura, hari ubukene bukabije, hari agaciro gake Abanyarwanda ndetse n'u Rwanda twari dufite. Ibyo mvuze uko ari bitanu, uko turi hano nta wiyibagiza aya mateka wayatuvanyemo. Wayatuvanyemo ni umuryango wacu, ariko nyakubahwa Perezida wa Repubulika urwego mufite ni ntagereranywa, ngira ngo rwose ikintu tukishimangire. Twagira ngo rwose nyakubahwa Perezida mutwemerere nk'uko wabibasabye, Minisitiri Louise yabibasabye, bivuze ko n'abandi Banyafurika bakeneye ko tubafasha kugira ngo tugire Afurika iri united, kubera ko niyo garanti yuko natwe dukomeza tugatera imbere. Twumvaga rero mutwemereye twakomezanya kugira ngo iyi African spirit tuyigereho mu rwego rwa Afurika yose. Mu gusubiza ibyifuzo by'abanyamuryango, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda akaba na chairman wa RPF-Inkotanyi Paul Kagame yasabye ko ibitekerezo by'iterambere u Rwanda rumaze kugeraho abanyamuryango bakwiye kubisangiza n'abandi batarabisobanukirwa, kandi ibiganiro mpaka bigakomeza kubwa inyungu z'abaturarwanda bose. Debates going on. Process is going on. Ibiganiro mpaka biracyakomeje, abaturage, inteko ishinga amategeko, aho hose bikwiye gukomeza kandi birubaka kandi bikwiye gukomeza, ariko bikazagira n'igihe bisozwa kuko ntibizabaho ubuziraherezo. Wenda hagati y'ubu n'icyo gihe tuzaba twafashe icyemezo. We shall all have made up our minds. Chairman w'umuryango wa FPR-Inkotanyi yanagarutse kubirirwa mu bitangazamakuru hanze y'u Rwanda bavuga ku miyoborere y'igihugu atari bo bakwiye kugena uko Abanyarwanda babaho, cyane ko iyo basebye iby'u Rwanda rugezeho akenshi ari bo banamutera gukomeza kumva kunze gukorera Abanyarwanda. Many years ago, when some of us made the choice, mu myaka myinshi ishize igihe bamwe muri twe bafataga icyemezo cyo gutangira urugamba, twiyemeje gutanga ibyo dufite byose harimo n'ubuzima bwacu. Narabishakaga, numvaga nshaka kubikora, kandi nta wagerageje kumpagarika, yewe nta n'uwari gushobora kumpagarika. Niba narabishakaga kwari uguhitamo aho natanze byose kugira ngo Abanyarwanda, umuryango wanjye bose bagire amahoro. Ibi ntawe nabisabira imbabazi. Abo bavuga ko mbishaka, niyo nabishaka ntacyo bibarebaho. Kubishaka cyangwa kutabishaka ni uburenganzira bwanjye. Iyo utekereza ko ntagombaga kubishaka kandi mfite uburenganzira bwo kubishaka, bizatuma mbishaka. I must not want it. When I have the right to want it, then I really want it. Umukuru w'igihugu cy'u Rwanda kandi yavuze ko kuba u Rwanda rwaramenyekanye mu mahanga kubera umutekano usesuye benshi banaza no gushaka, nta cyabuza Abanyarwanda gukomeza kuharanira, kandi ko u Rwanda rudakwiye kwitiranywa n'abandi batashoboye kuzuza inshingano zo kuyobora abaturage babo. Mu bindi biganiro byatanzwe, Minisitiri w'Igenamigambi Ambasaderi Claver Gatete yagaragaje ishusho y'uburyo bukungu bw'igihugu bwagiye buzamuka mu myaka 20 ishize, aho yavuze ko ubukungu bw'igihugu bwazamutse ku kigero cy'9.8% mu myaka 20 nyuma yo kugabanuka ku kigero cya 5% mu mwaka w'1994 n'1995. Minisitiri Gatete yagaragaje ko umusaruro rusange w'igihugu ubaruye kuri buri muturage ubuhagaze ku madorari 718 kuva ku madorari 146 mu mwaka w'1995, ukaba uteganyijwe kuzagera ku madorari 250 mu mwaka wa 2020. Ikindi nuko mu mwaka w'1995 Abanyarwanda 30,000 gusa aribo bari bafite amakonte mu bigo by'imari, uwo mubaru ukaba warageze kuri 2,200,000 muri za banki ndetse na 2,257,000 muri za sako. Muri ishusho y'ubukungu bw'igihugu, Minisitiri Gatete yanagaragaje ko ubu ingengo y'imari y'igihugu igizwe na 80% y'umusaruro w'imbere mu gihugu
n'inguzanyo mu gihe 20% gusa ari inkunga yo mu mahanga. Rukundo Jean Baptiste, Televiziyo y'u Rwanda, I Kigali.